check vuga ngo check mikrofone check Nshuti zacu bakunzi ba Eyacu TV ndabasuje cyane kandi mbahaye ikaze akaba ari Eyacu TV. Uyu munsi nkaba mfite umutumirwa w'icyamamare ukomeye cyane abantu mwese muzi, ariko agiye kutuganirira ku bintu bishyashya. Vava Karame, muhaye ikaze kuri Eyacu TV. murakoze cyane, ndabasuhuje cyane abanyarwanda bose muri rusange ndetse n'abari hanze bose mu bihugu bigiye bitandukanye bigize Afrika. Ndabasuhuje cyane, amahoro y'Imana bane nabo. Imana igumugisha ko ubahaye ubifurije amahoro. Bava umeze neza? Meze neza nta kibazo, ndashimira Imana. Ariko mbere ko dutangira abantu bo hanze, wono nta bantu bo hanze ufite yo uhita uvuga uti abantu bo hanze barahari benshi, abo muri Amerika, abo mu Bufaransa, ni benshi cyane tujya tuvugana, abarundi, abantu bo hari Bukavu rwose. Imana ibaha umugisha kandi ndanabakunda. Muri Kongo wimaje kuba icyamamare gikomeye cyane. Nabaye icyamamare. Imana ishimwe. Ariko wari uzi ko bizagenda kuriya ukaba icyamamare? Oya, ntabyo nari nzi, ni imbaraga z'Uwiteka Imana. Ari ukuntu bavuga ngo abantu barerekwa. Wowe ntabwo wigeze ujya gusenga bakabikubwira ukaba wanaryama, Imana ikaba yagusura ikakurotesha inzozi z'ibizaba, ikabikubwira. Umuntu ndabona nshaka cyane kamwitabe abampuruza n'akadolari barakohereza se? Reka ntako bahamagara gusa bakansuhuza, nuko bagakubwira ati uraho umeze gute. Bava rero ni muntu ki? Abantu baramenyereye, mvuze ngo ndi muntu ki, abantu baramenyereye nta muntu utanzi. Uyu ushobora kongera, ariko kuri Yacu TV nibwo tukwakiriye. Baratina rero baranzi yuko indirimbo hari indirimbo namamariyeho nyine y'ibihangano by'udushya, dore imbogo, dore imvubu n'iki. Nzi ko nta muntu utanzi pe, ntabwo cano yawe yaba irebwa n'abantu bari inyuma y'igihugu, n'abari inyuma y'igihugu baranzi. Bava noneho rero hamaze iminsi hariho saga ngo Vava aratwite. Abantu bacu baradusabye ngo tuzagutumire. Ibyo ngibyo sinjya mbirebaho, sinjya nanabyitaho, kuko niba buri buke umuntu akajya kuri YouTube ngo muraziranywe, ngo mubiziranyweho, utamuzi, utaza utaha, utazi nimero yiwe, abantu bakavuga ati turabonye wasezeranye n'umugabo ucitse amenyo, ntumuzi, ntuzi n'ababikoze. Njya ni ibintu bintera stress, sinjya mbiha n'umwanya, sinjya nanabyitaho. Kubera ikizi? None se najya kubyitaho nkabikuraho iki? Ndabyihorera gusa, bakamagara bakambaza, bamwe nkabura ibyo mbabwira. Sandrina niwe wampamagara ati ngwino ngupime, ntiyego. Nge nta kintu nabivugaho, biriya ni ibintu mfata nk'ibitari nk'ibitandeba. Waragera gupima? Kuki wabyemeye? Iyo nagombaga kubyemera kubera yuko nashakaga ko bakuraho urujijo, kandi nawe yaravuga ati kuraho urujijo ku bantu. Ujya yaragupima musanga nta kibazo. Ese buriya ukeka ko ari iki gituma babivuga? Simbizi, abantu bavuga ibyo bashaka mama. Ariko hari igihe wenda baba babona akabona warabyibushye, wenda wabona warabaye inzobe. Subizi nuko, ariko abantu bavuga byinshi. Noneho rero abantu mu minsi ishize ugira gutya ubusohoye indirimbo, amashusho, abantu bayivugaho cyane, baranayikunda cyane. Wabyakiriye ute? Byanejeje nta kibazo pe. Ubu wumva ari amahoro? Yarakunzwe, barabireba, yiramamara, nuko ibyo wifuzaga noneho nibyo biri kuza. Ntabwo by'umuntu yifuza bibona 100%, ariko aho yarakunzwe n'ibyo ngibyo, nta birenze. Ese buriya ni iki kintu kigushimisha ukumva kabisa? Ikintu kinshimisha kiki? Uye mu buzima bwawe ari ukuntu uvuga uti ibintu nibyo nshaka kabisa, ndabona biri kugenda nk'uko mbishaka. Nta kintu kijya kinshimisha nko kuba mfite amaboko n'amaguru, ibindi byose biza nyuma. Ntabwo uri kuganira cyane. Niko tubwire wirekuye rwose, dore nta kibazo. Nshimishwa nuko ndi muzima, ngashimishwa nuko mfite amaboko n'amaguru, nta kindi pe. Nta kindi. Noneho rero buriya ngenda gukunda ndi n'umufana wawe.
ako si njyenyine wabonye ko tugeze hano n'abantu bose buriya uretse by'uko hari abandi bahuze hari ariko baje kukureba. Iyo ubonye abantu bari kugushagara bagushaka ubifata ute? Ngiye bintera isesemi bikantera n'ubute kuko ngewe uyu umuntu aje akanyuzuraho ngo dore imbogo kuko mbyanga numva bimbangamiye bamwe na bamwe nkabihorera simbitabeza ni imyenda yacu ngingwe n'utugurire ngwe n'ugura ibiki nkumva nyine birambangamiye nkumva binteye umutwe nkigendera nkabihorera. Kubera iki se? Nyine kubera akavuyo n'ibiki byose ntago izina dore imbogo ntago ndikunda, ni indirimbo naririmbye yitwa dore imbogo nje ntago nkunda abantu bamagara ngo dore imbogo n'ibiki ndabyanga nyine nkumva biranstresheje nkabihora nkigendera bigutesha umutwe. Uzakora iki kugira ngo bishire rero? Nta kintu wakora ngo uvanemo ibintu biri mu mitima y'Abanyarwanda. Gusa nyine urabyihora ariko ntacyo wakora ngo ibintu bibari mu mutima bibavemo. Kuko ni ukoze ikiganiro ukajya kuri YouTube ukabwira umuntu ati nitwa Valentina nge ntago nshaka kwitwa dore imbogo, ugomba kubimenya nk'uko bivuze wamubona ukavuga ati ni Valentina. Kuko naririmbye dore imbogo ntago bivuze ngo jewe abantu bajye bahamagara dore imbogo ndabyanga sinanabikunda. Ntabwo bikunda. Vava mu minsi ishize rero kuri YouTube babonye ikiganiro nguvuye kugura imyenda y'umwana. Nibyo byose nyine bagenda bashyiraho ngibyo bintera stress man. Umbarumba ibindi ibintu byo gutwita n'ibiki sinzi ibyo ari byo cyane ko nta nabagabo ngendana nabo nta nabahungu ngendana nabo ni ibintu ntafite uko mbisobanura ko n'umuntu ajya kuri YouTube ava murazira mwe ntumuzi nta nimero utunze ntuzi n'izina rye nyine ni ibintu mba bimbangamiye kuko ni ibintu by'inkuru bahimba mba ntazi. Kandi birasa n'umundi hari igihe twigeze gukorana ahantu ikiganiro ngiye ntago nari ndi gukoresha haza umupapa yakubwiye ati ngiye kugusengera ubone umugabo. Urabyibuka? Ibyo byose aba ari inkuru ngendeye icyo nshaka gusa nkareba imbere ibindi byose nkabishyira ku ruhande. Nibyo byiza n'ubundi nibyo biranga umukobwa w'umunyarwanda. Noneho rero ubwo uba ubona nyine kuri vision yawe cyangwa se ku bintu byawe ushaka, sibyo? Ushaka kugenderaho ubona abantu bazabishobora bakabikurikiza ibiki nk'ibintu wowe uvuga uti ngiye ibyo simbishaka nshaka gukora nk'uko nguko. Urabihorera ugakora ikiri imbere kuko niba uri bunyura hana umuntu akaguhamagara izina udashaka kwitwa uramwihorera ntiwitaba ugakora icyo ugamije. Niko kubana ntago najya mu byo kuvuga ngo ndahangana nabo ngo ibiki. Urabihorera wanditse ibyo ashaka kandika, wanditse iby'urugomo n'urubwa akabyandika, wanditse ibyo kugusebya akabyandika, ukabihora ugakora ikiri imbere kigufitiye inyungu. Kandi noneho hari n'igihe wa mugani abantu bavuga ngo ibintu bavuze ngo rivuze no kubeshya biterwa nuko umuntu aba yitwaye rata. Uko nibyisha abantu batwaturiraho bibi bikadukurikirana. Mbese nyine ariko n'ikintu iyo kizaba nta kintu umuntu yagira gute yakora kiraba. Wowe mu myizerere yawe no mu bushake bwawe kuba wumva ubundi bikwiye kugenda gute kugira ngo wumve ushimishijwe n'ibikorwa byawe na showbiz n'ibyo bakuvuga? Ngewe ubundi ikintu numvaga narebaho numvaga navuga ngo se ngiye hariya ndakuraho iki ndareba ndavanaho iki. Ntago nshimishwa no kwamamara, sinshimishwa no kumenyekana cyane, ahubwo nshimishwa no kuvuga ngo se nahimbye indirimbo, si indirimbo yangejeje kuki, ese navuye he nageze he, nibyo ndeba nta kindi. Kandi nanone ikindi kibazo ho iyo ushatse kuba gutyo waba wirengagije ko abantu bavuga ibintu byinshi kandi bigomba kuba bitandukanye. Rero nyine birumvikana ko ugomba no kubyemera bakabivuga. Nanjye nakubwiye nti abantu bavuga ibintu byinshi, wowe ubwawe uhitamo ikigufitiye inyungu akaba ari cyo ugenderaho. Muri vision rero yawe muri kariyeri y'umuziki niwo waziyemo niwo wamenyekaniyemo, ubona bihagaze bite ugendeye uretse ibyo bakuvuga? Yewe gukora indirimbo bisaba amafaranga, iyo nta mafaranga ntago wakora indirimbo. Ibyo biba biri ibintu byihagazeho, ntago ari ibintu wapfa gushima uko ubonye abandi baraseze baratashye abandi bagize gute. Gukora indirimbo biba ari ibintu bidasa, mbese nyine bifite indi ntera. Reka ndeke witabe ndebemo hano. Aro Imana ndatanga miliyoni ku ndirimbo, ese izarebwa izamamara, ese iyo ndirimbo izamara iki, nyine ukumva ni ibintu biri hejuru cyane. Si uri gushora se si business? Reka
aba ari izindi mbaraga nyine. we ntabwo bifata nka business kuririmba? Nyine mbifata nka business, ariko nyine igihe ugiye gukora indirimbo biba ari ibintu bigoye cyane bivunanye. Hashize rero mu minsi yashize haba haje indi saga ivuga ko ngo uri gushaka miliyoni 2. Ziriya ni inkuru z'udutwiko, narabisobanuye nimba abantu batarabyumvishe ni akazi kabo. Urabivuga iki? Nta kintu mbivugaho, nta ntugira nk'akantu gato nshaka no kubigarukaho. Ese wowe ugereranyije n'ukuntu byari bipanze n'icyo mwari mugambiriye, byagenze neza, byagezweho? Reka ntabwo byagenze neza, ziriya aba ari inkuru zo gutwika zidafashije. Nta kintu bijya bikugeraho wenda iyo bibaye nka kuriya ukabona nk'abantu muri sosiyete ari ibihindutse kuri wowe? Kandi nta kintu njya nitaho, twatangiye nkubwira ko ndeba ikimfitiye umumaro, ikitafite umumaro sinireba. Niba umuntu ashaka kubwira ati ngo duhimbe inkuru mukazihimba zigata igihe, zitaye igihe, sinajya gufata umwanya wo kuzitaho pe. Kuki se utabitindaho ngo ubitekerezeho kandi uri umukobwa? Mbitekerezaho iki se? Niba mpamagaye ngo ngwino dutwike mu nkuru, ni inkuru nyine yo gutwika yararangiye, natekerezaho iki koko kuri biriya? Ntabwo ujya wimagina ko hari igihe nk'abasore b'inshuti zawe basheri bazanga bazagira ute? Bakavuga ati vava se ko aratwika, ubu nta mpano urukundo se azaba ari ugutwika? Reka reka, cyangwa n'uzabitekereza n'akazi. N'uzabitekereza ntacyo biba bivuze kuri wowe. Urukundo se ko rutandukanye n'inkuru, urukundo rugereranywa n'inkuru. Wowe urufata gute? Urukundo aba ari ikintu gikomeye cyane, ntabwo kigereranywa n'inkuru. Wowe ubitekereza utubibona ute? Iby'iki? Uby'urukundo nyine ko. Ntago ndakunda, ariko ntago urukundo warugereranya n'inkuru zo gutwika. Ziraba ari inkuru zo gutwika zisanzwe. Ari ugutwika. Ushaka kuba nawe ugutwika uri mu bantu babishobora neza. Reka reka. Ubishobora cyane. Bari inkuru zisanzwe. None se vava, noneho iyo urebye aba bahanzi bo mu Rwanda, nawe uri mu bantu bari kubajyamo, ubona mushobora guhuza neza? Kuko umuziki wawe usanga kenshi wibanda ku bintu bisa nk'urukundo, ibintu by'uburere mboneragihugu, nimba babyita uburere mboneragihugu, byo gutaka igihugu. Ubona bigendana neza n'abahanzi bari mu Rwanda? Bigendana neza n'abahanzi bari mu Rwanda? Bigendana neza nyine ubona uri ku rwego rwabo ku buryo nyine uvuga uti competition nanjye nyirimo? None se iyo ugiye mu isoko ukajyana ibijumba, umwe yazanye imyumbati, undi yazanye amateke, undi yazanye ibigori, undi yazanye iki, mwese muba mukeneye iki? Amafaranga. Kandi ibijumba ntibiryoha nk'amateke, ibigori ntibiryoha nk'iki? Nk'imyumbati. Buri wese aririmba uko abyumva, noneho abanyarwanda bagafana icyo bashaka n'uwo bashaka. Bahitamo bakurikije. Akuze ubwenge bwinshi. Ntabwo bajya babikubwira? Bande abantu wenda babafana bawe cyangwa abanyamakuru. Buri kiremwa cyose Imana yaremye yagiye ubwenge buzakibeshaho, uko bwabungana kose, bwaba ari buke, bwaba ari bwishi, ariko buzamubeshaho mpaka apfuye. Kuri wowe rero ubona umuziki ari nk'iki kintu, ufata nk'ishusho bwoko cy'umuziki? Wagize amahirwe ukabona adresse, ukabona aho barizwa, ukagira amahirwe yo kurimba indirimbo zitanga umunezero mu banyarwanda, byanze bikunze urazamuka. Umuziki urakuzamura. Kari byinshi mba nkufitiye ibibazo byinshi. Mba nkufitiye ibibazo byinshi. Noneho waze kare uri kutubwira ko nta rukundo ntaki, kuva wavuka cyangwa se nk'igihe uzi ubwenge umaze gukora n'abantu bangana nka gute? Umva ntabo bose bari bisanzwe, hari abo mbona abampa amarifti, abanguriye fanta, mbese nyine mba mbona ari ibisanzwe mu buzima bwanjye. Wowe nta gihe uricara wumve ngo nakunze runaka? Birashoboka, ariko ushobora kumukunda atari ku rwego rumwe nawe, noneho bigatuma umwikuramo bitewe n'uko ushobora kumubona agenda kuvuga ati uriya musore ni mwiza, wabona mutari ku rwego rumwe ukamwikuramo, ariko nzi ko ibyo nta muntu bitabaho. Ngo n'umuntu avuge ngo ni mwiza, ubwo rero iyo mutari ku rwego rumwe ntabwo umukunda ngo uvuge ngo uramukunze, mukunda bisanzwe nk'abandi bose, ariko bibaho. Ese kuri wowe ubwo umusore uba ubona akavuga ati ni mwiza, noneho
abameze ati birashoboka ko nyine ushobora kumubona ukavuga ngo ni mwiza kuko ari muremure kuko abyibushye n'ibimenyetso umuntu agenda abona nyine nko kuri wowe bya hato na hato. Ngewe aka kanya umusore umbera mwiza ni umusore ufite ibitekerezo, wubatse, utekereza ubuzima bw'ejo hazaza uko yakubaka urugo rwe, uwo ni wo musore navuga umbera mwiza. noneho uvuga ati ntabwo bihwanye n'ibyifuzo byanjye, nyine uravuze uti hari umusore ubona ari mwiza ariko ukabona urwego rwe ubona ukavuga uti ntabwo ari urwanjye, wari umeze gute? Hari umusore nyine ushobora guhura nawe akaba afite etaje ni urugero, akaba afite imodoka iri hejuru ni urugero, ngira ngo nawe urabizi turi wumbaza byinshi, ntago umusore ufite imodoka yajyana umukobwa wo mu bakene utarize, biba hakeya. Ntago umusore ufite kadasiteri mu mujyi yapfa gukundana n'umukobwa uwo ari we wese, bibaho, ni ibisanzwe abantu bose batazi, ntago twabyita ibibazo. ariko vava uri umusitari? Oya, ntabwo ibyo njya mbirebaho kandi sindi n'umusitari. Umusore nshima ni wa musore ufite igitekerezo, akubaka inzu nk'iriya, ukamenya kugura isambu ati ejo nzahingamo ikirengera abana banjye, niwo musore muzima nashima aka kanya. Yewe washima. Akandi ngewe mbona ibintu byose uvuze, kuko imodoka uzayigura, itaje ushobora kuyubaka, ntabwo ari ibintu bikomeye nkurikije n'urwego umaze kugeraho. Kuki uba wumva ko nyine uwo musore akurenze? Kandi ndumva ngenzi neza ko ubushobozi bushobora kuboneka burunahari kuri wowe rwose. Nyine urabitekereza ko akurenze kuko biba bigaragara, ariko hari n'ubwo atareba kuri ibyo ngibyo, akakujyana wumvaga ko atakujyana, bibaho. Ubu ari igihe wari gutanga ibiganiro ukavuga uti ngewe sinahemukira icyaro, noneho wisubiyeho? Mu cyaro ndahakunda n'iwacu, sinareka kujyayo kuko ntago nzaba mu mujyi, nta sambu ngira i Kigali, nta n'inzu ngira i Kigali. Njya mbona abantu benshi biruka mu mazu nka ba Pokere Mutabazi. Rero iyo ubona nta bushobozi ufite ujya aho ubushobozi ufite buri. Nta mpamvu n'imwe rero yo kwiteza ibibazo kandi ubizi. Wowe uvuga ko rero ngo uzashaka n'umugabo wo mu cyaro? Niwe nzashaka, none se nzashaka uwo mu mujyi? Ningira mu cyaro gira imikorere mu cyaro nkamenyana nabi iwacu, urumva nahurira he n'abanyamujyi? Cyane ko hari na byinshi tujya twifuza tugapfa tutabigezeho, Imana niyigena. Noneho umusore wo mu mujyi akubwiye ati ndagukunda vava, ndagushaka twibanire, umva ntawe njya mbona pe, ariko aje wabyemera? nta n'uwo nteganya njyewe. Kubera icyo utabiteganya? Ntabwo mbiteganya pe. Kandi ariho utuye, ariho ukorera akazi kawe ka buri munsi. Aka kanya nyine ndahari ndi gupagasa, ariko wenda ngize amahirwe ngahaha nasubira mu cyaro. Amamagaye sava, namubonye ntawe nzi, nta n'uwo nkeneye jewe. Nta n'uwo ukeneye. Wari uvuze rero kuri Mutabazi, iyo ubonye imyitwarire y'abantu nka ba Mutabazi ba Apotre, ubonye ko hariho ibintu byinshi ngo yarahemutse, sinzi aho yakodeshaga bakamuteza na leta, ubifata? Buriya rero ngewe sinjya nivanga mu buzima bw'abandi, sinjya mbwivangamo. Buri muntu wese afite igikomere cyo agendana nawe, ahubwo ndeba ko nyine ambera urugero rwiza, ambera urugero rwiza kurusha kwivanga mu buzima bwe. Bya Mutabazi simbizi, gusa icyo nzi ni uko nabonye bamusohora mu nzu. Abantu bameze kuriya rero wababwira iki? Abantu baba mu mazu atari ayabo, ukwiye gucunganwa n'uko ubona itariki ntizigera uzaba wishyuye. Niba ubona bitari gukunda yivemo, urayiberamo iki? Nta bushobozi ufite bwo kwishyura. Nta bushobozi ufite. Ufite principe zikomeye. Aba ari hatari. Ufite principe zawe kabisa zihagazeho. Niko ibyo bintu ko wajya ngo waje Kigali warabitekereje ukavuga uti nzabaho gutya mpaka je nzanahizirika, ariko sinzakora ibi ngibi ngo mpaguma. Umva mana yanjye, sinjya nkunda ubuzima buri hejuru cyane, mba numva nshaka kubaho mu buzima afite ubushobozi. Hari ibintu perezida ajya avuga tukabisigaho twicaye ari twebwe ba nyirabyo. Ubwo rero ngewe niba uri kuba i Kigali ukora muri kampani runaka iguhemba 200,000, wemerewe gukodesha inzu y'ibihumbi 50. Rero ntago nzajya kukwishinga mwembi 100 cyangwa 70 cyangwa 60. Afazari uravuga ati reka njye mu cyaro nkora ibyo nshoboye kuko ibindi simbishoboye. Utiri utesha abantu umutwe, utiriwe ari nyirinzara gucumbikira, ntumwishyure ugasanga nawe arahombye, arakureze, n'icyo wari ugezeho baragiteje kugira ngo wishyure iby'abandi. Ugomba kujyaho ubushobozi bwawe bungana.
ukajya ahantu hareshya nawe kandi wa mugani iyo urebye ukuntu abantu bashaka kuzamuka vuba bagashaka kuta nimba bageze i Kigali sinzahava ujye ubibona akavuga ati ngiye sinzahava. Birashoboka nyine birashoboka ko agera mu cyaro ariko njyewe ntago ndi nkora busuku ndeba gutya ntago ndi nkora busa niba naravuze nti mana igishoro kuki utagenda ngo ukoreshe cya gishoro uhinga ukoresha imirimo y'amaboko ushoboye ni ngombwa ngo wirirwe mu mashuri kuryamye utegereze uzakwishyurira inzu iyo utabishoboye nyine ufata inzira ukajya ahari aho uzakora ibyo ushoboye aho wishoboreye. Inka zarakuze zarakuze mama waguze inka mu cyaro n'ihene hari n'ingurube ntabwo byakunora ingurube ariko umaje kunguka nunguka ikise mu cyaro niyo mpamvu bakunda ntacyo mama nyine nuko bari ubushobozi bwacu buri niho yegereranyije abandi baraza bakagura udukweto twiza bakambara neza kandi wowe byose urabikora ariko ukajyana no mu cyaro nyine ubwo niko umutima wabo bemeza niyo marangamutima yabo nicyo cyifuzo bari bafite buri wese akemura ibimubafashe. Reka tugire vuba dusoze njye mu kazi buri wese akemura ibimubabaje ubwo nibyo biba bimubabaje nanjye ubwo ngubwo nakemuye ibimbabaje undi akemura ibimubabaje uragenda ureba ibikubabaje. Mbere yuko dusoza rero mbere yuko dusoza rero kamanze nkubaze tubazo dukeya urasenga usengera muri edini usengera mu badive usengera mu badive umaze nk'igihe kingana icyo uri umudiveni ego maze igihe kinini cyane navukiye mu badive ubundi niryo dini ryacu noneho se mu badive ntibasiga wasize inzara barasiga badasiga ntabarokore mu badive barasiga kandi ngiye nta dini rya nkoroneza agira kubera iki mbonye ikintu cyiza nagikora ryashaka rikanshyira hanze kubera iki dini ritagukororeza ntabwo ryankoroneza pe burya umutima w'umuntu niwe umwemeza ibyo akora ntabwo idini ryakwemeza ibyo ukora umutima wawe utabikwemeje ngo bikunde. Noneho bino bintu se byo gusenga mu byumba we nturi umudive ariko ujya ubona abantu bajya ku misozi gusenga abapasiteri bakajya kwiyiriza ubusa ku misozi wowe ubibona ute biriya bintu? Ese mu butayu hari ibirenze kuva kera nibwahozeho ubutayu Yesu yasenze amajoro 40 n'iminsi 40 arihe nawe wavugiyemo yari mu butayu nawe wagiyemo ibyo nta birenze pe sinjya nkunda kujyayo ariko nta birenze ujya ugerageza kujya no mu byumba hari n'ahantu twajyanye mu byumba aho njyayo gusenga hari ahantu twajyanye urambwira uti umumama yigeze kuguhanurira icyo gihe nari ndi gukorera abantu ikiganiro uravuga uti hari umumama rwose wampanuriye uri iwacu Nyamasheke i Kigali ibyo yaguhanuriye byaje gucamo si wa nicaye bibaho nyine hari ubwo bibaho hari n'ababeshya nyine ntawamenya ntawamenya ufite n'indirimbo za gospel noneho rero ntabwo nakure ko utari turirimbiye akaririmbo k'Imana kawe nta kibazo waturirimbiye se akaririmbo k'Imana. Umugabo umwe yashatse akazi agiye kugasaba bamuhaye egizamine ngo barebe uko yitwara baramugerageza bamuhaye ibimasa 10 watangiremo kimwe agifatemo icya mbere cy'ijariruka n'icya kabiri bibuko abura byose kubwo gutinya kwe hari icyo byatwigisha mu mibereho yacyo yaragamije ntiyakibonye kuko yagize ubwoba Yesu ashobora byose tujye tumwiyambaza ntidutegereze gutsinda ejo ahubwo dutsinda n'ejo si umunsi wacu bagenzi twihane icya mbere cy'ijariruka n'icya kabiri bibuko abura byose kubwo gutinya kwe hari icyo byatwigisha mu mibereho yacyo yaragamije ntiyakibonye kuko yagize ubwoba. Iyo ndirimbo igenda inkwera itime ni y'abadive ni y'abadive ese
mu badive bemera umuririmbyi ku giti cye ko ntajya mbona abadive b'abaririmbyi ku giti cyabo. barabemera ta cyane byiza cyane. barabemera ntare barabemera. Nkufitiye utundi tubazo nka tubiri sibyo ubundi nkahita nkurekura. Utubazo nka tubiri. Utu tubazo rero ntabwo ari utwanjye, ni umukunzi wacu watubwiye ati nari nababwiye ati nzazana Vava tuzatubabariza iki kigabo tubariza utu tubazo. Barambajije ngo nkubaze ngo ugeze i Kigali ni ibihe biryo wariye ntibikuryohere? ntabyo cyose byarakuryoheye. Rero barongeye baramaza ngo biravuga ko utwite ngo nibyo ngo niba ari iby'iyo nda ni iyande. sabwe ati ntabwo ari byo. Kubera iki? Ntabwo ari byo nyine none se atwite cyangwa niba yumva ari byo mbese bajye bafite uko babyumva njye ntacyo navuga. Noneho ngo niwe muhanzi mu Rwanda urumva mwakora n'indirimbo ngo umwe mu bagabo n'undi mu bagore uwo wumva ngo wakunda. Nawe jewe Bruce Melody ngo tuyikora neza ariko jewe nawe njya nifuza ngo dukorane indirimbo. Vava ngiye nakubonye mu kiganiro na Bruce Melody mwahuye kandi warishimye cyane. Bahuje nawe nabizi niyago waduhuje nawe. Yago yarabahuje gusa. Jewe impamvu njya nanga guhamagara umuntu ngo dukorane indirimbo ntago njyewe njya mbese ntago mba numva hagira umuntu uvuga ko namubangamiye ko namusuzuguye hoya aramutse avuze ati reka tuyikora neza ariko jewe nta muntu nahamagara ngo umuntu dukore indirimbo jewe. Wewe ushaka gukora wenyine cyangwa nushaka ariko ugiye korana n'abandi nibyo byiza sibyo se buriya bituma utera imbere. Dore imbogo abura Dore imbogo yatwaye nk'amafaranga angana iki? Basimbizi ntago bije yayo wigeze uyigiramo uruhare. None se buriya yitwa iyande? Ni yanjye kuko ndavuga barayifashe barayigukorera ku buntu nyine. Oya nabatera nkunga na management yanjye. Ni management yawe yivuga iki cyangwa mwaratandukanye uriya mu mama kandi mfite undi mushyamo ni nyine boss mone niyo wagutwaye. Noneho barongera barambaza rero ni ikihe gihugu wumva wifuza kuzatemberamo? Ntacyo nazo zaguma i Kigali gusa. Ase wifuza igihugu ko ariko bafite amafaranga mfite amafaranga yantembereza jewe. Urayafite? Ntayo. Uzi ko abantu bakuzi ari amafaranga yawe? Ntayo pe. Njye mba mbona uzwi cyane amafaranga ngo. Bava rwose nawe manzi utaba wifitiye icyizere. Umuntu wabashije kuza ukagura inka ukohereza mu cyaro zikabyara ni gute uba udafite icyizere k'amafaranga? Hari ibirenze nta birenze. Amafaranga kuri nka se ko atanagutembereza. Noneho rero hano barambajije ngo ni ikihe kintu wakoze mu bwana sibyo kikagusetsa kugeza n'ubu ukumva kiragusetsa? Mba ntacyo nibuka pe. Mu bwana bwawe? Ntacyo. Kuba byibagiwe kare se. Kandi uracyari mutoya. Noneho se ni ikihe kintu mu bwana wakoze wibuka ukumva uracyicuza cyangwa niyo batari bari mu bwana no mu bukuru ugana gutya bati iki kintu ndagikoza ariko ndacyicuza pe? Mva ntacyo ni igikisi. Ntacyo. Nta kimwe? Nakicuza ngo navuye mu ishuri kandi narivuyemo kubera ibibazo by'amaso nari mfite rero ntago nabyicuza kuko ntago twese twari kwiga nicujije naba ngiye kubangamira Imana kuko Imana niyo umugenga w'ibihe byose. Niba mu bihe byanjye yagennye kwiga bitarimo mpamvu nimwe yo kubyicuza. Ntabwo wabyicuza. Ese ubonye nk'ubushobozi bakavuga ati dusubire ku ishuri ukungana uko? Oya ntago nasubirayo. Kubera iki se? Hari benshi bajya babimbeshya ariko sinasubirayo kuko uba warahisemo ikintu ukora nyine ugakora icyo ngicyo. Ntago wajya kwiga kandi ugiye wafata ukaza n'ubwenge bwinshi. Umva ntago najyayo pe ntago mbikunda. Noneho rero ubonye nk'umuntu w'umusore muteretana uba wumva wazashaka nko mu gihe kingana iki? Muri bije yanjye mba ndavuga nti reka mpagase umwaka 2 se
ariko byose tubiheshwa n'iki no guhumeka. Umuntu azi iminsi amaze yashigaje ntubuyizi, ariko muri ya minsi ushigaje byanze bikunze uravuga ati reka nkore ejo ngere kuri iki, reka nkore ejo ngere kuri iki, Imana yonyine ikagira gute ikabidufashamo. noneho rero iyo urebye iyo ubaze neza mu gihe umaze uri gukora umuziki ubona usigaje gukora ibihe bikorwa? Umva ntabyo ntago navuga ngo nzaguma mu muziki ngo ibiki n'ibiki, kuko abana benshi bashaka kuzamuka babuza bazamura, ugasanga rimwe na rimwe uri i Kigali uhuye n'ibibazo, kuba i Kigali bikakunanira bikagenda bikubangamira ugahitamo kujya mu cyaro. Rero iyo ugiye mu cyaro ujya mu cyaro wiyemeje ko hari ikintu ugiye gukora, kuko niba uri i Kigali ugashaka gukoresha indirimbo bakaguca 500 400 miliyoni se ukabona nta bushobozi, uragenda ugakora icyo ufitiye ubushobozi. icyo ushoboye. Ubumva nko ari nk'iki kintu cyatuma ugiye uva i Kigali? Ikintu cyatuma mva i Kigali amazu yaho abahenze agoye, nicyo kintu kimvuna cyatuma nsubira mu cyaro. Ako nkagira ngo boss agoyemba makeya boss yazakongeje ko ntize nahembwa ngahe nese suri umusitari. Reka ngende njye mu kazi nahatinze. Umva turagushimiye, basibwira abafana bawe ikintu kimwe cyangwa bibiri. Karame reka nze gato, reka nze. Abafana banjye ndabashuhuje cyane kandi ndabakunda, bakomeze bakore subscribe kandi buri umwe wese cyakora Imana imurinde muhe n'umugisha mwinshi. Nta ndirimbo nshyashya ufite muri studio zigiye gusohoka? Ndazifite nyinshi, harimo umujyi wa Kigali, ariko ndabona nzasubira mu cyaro ntazikoze kuko nyine biba bihenze, ari ibintu nyine ubona bigoranye, mbese bikorwa n'abantu bamenyereye bafite amafaranga ibiki nuko. Kuvuga gushaka gusubira mu cyaro utazikoze kandi reka nzasubiraho niho iwacu, reka ngende njyane komande y'abandi dabamereye ntabi, nzasubirayo niho iwacu. Nsubiza akabazo kamwe, ubwo ngubwo nteye amatsiko, ufite indirimbo ziranditse ntabwo ziri muri studio cyangwa ziri? Hariyo nakoze umujyi wa Kigali bayicuranga iri hasi, ubwo dupanga ko tuzayisubiramo bakayizamura. Ubwo rero byose biba ari ibyo gukora, ariko iyo bihindutse nyine urabireka. None ko ufite ubwoba bwo gusubira mu Kigali utayirangije? Oya ntabwo mfite ntabwo ariko icyizere cyo kuyikora ikarangira abantu babyizere ko izasohoka. Simbizi, mbifashijwemo n'Imana wenda bizakunda. Sawa, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Sawa, urakoze kuza.